Nongeye kubasuhuje tubakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isi hose ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mumaze kubimenyera Pilot Rwanda ni showbiz Rwanda mbagenda nabagezaho amakuru y'imyidagaduro hose abagenda avugwa by'umwihariko amakuru abavugwa ku banyarwanda bari mu Rwanda cyangwa diaspora amakuru ngiye kukugezaho na amakuru meza cyane wakomeje kumva kuva ku mugoroba ku munsi wejo aho Miss Inshuti Divine Muheto yahawe imodoka yari yemerewe ni imodoka yatsindiye abikoreye nyuma yo guhigika abakobwa bari bahaganye mu irushanwa rya Miss Rwanda ryari ryarateguwe na Prince Kidi muri company ye yitwa Rwanda Inspiration Backup aho bari bateguye irushanwa ndetse akaza kwemererwa guhabwa iyi modoka nshya ya Hyundai Venue nk'uko yamaze kuyihabwa ni amakuru meza cyane by'umwihariko ku bantu bakurikirana irushanwa rya Miss Rwanda aho twari twaraheze mu gihirahiro twibaza uko bizagenda ku mukobwa wacu wari watsindiye ikamba ryo kuba Miss Rwanda ndetse yamara kuritsindira agashimira Imana n'abanyarwanda mbere yuko tugaruka ku bijyanye n'uburyo yahawe iyi modoka ndetse tunabisesengura tunareba ku yandi makamba abakobwa begukanye muri iri rushanwa rya Miss Rwanda reka tubanze tubagezeho ijambo Miss Inshuti Divine Muheto yagejeje ku banyarwanda ubwo yari akimara gutsindira imodoka ndetse n'ibihembo byinshi turibuze kugarukaho nabyo niba yarabihawe cyangwa atarabihawe byose turabisesengura ariko reka tubanze tubagezeho ijambo rya Miss wacu 2022 Muheto Divine ndabashimira cyane ndashimira cyane uburyo mwambaye hafi ikindi kintu cya kabiri thanks for believing me to my family and friends thank you for supporting me to everyone who supported me now and see no nabanazi ndagushimira nawe most importantly keep going forward today bishobora kwanga gusa try even tomorrow bishobora gukunda so ndabashimira cyane ikintu nabwo yafatanye ko rwa Miss Rwanda muri abantu bakomeye muhindura ubuzima bw'abantu benshi batandukanye muduhereza mwarakoze kwa mwaduhaye platform twe nk'abakobwa tugaragarizaho potential yacu tugaragariza ko dushoboye yewe na Miss Rwanda 2022 n'abandi bakobwa tuti mu rushanwa n'abatari baza mu rushanwa ari kubitekereza turabashimira cyane ku mwaduhaye platform yuko twakwigaragarizaho ko dushoboye gira ngo muramwiyumviye umukobwa mwiza cyane ndetse wanashimwe na Perezida w'igihugu Paul Kagame ubwo yavugaga kubijyanye n'ibya Prince Kid kwitabwa muri yombi rya Prince Kid bavuga ko abakobwa benshi bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda babyemeye ariko umwe wenyine akaba ari we uhakana ndetse akabakomeje gushimirwa na benshi nyuma y'ibyo yakoze bikarangira Prince Kid atawe muri yombi nubwo kugeza ubu ngubu Prince Kid atarahamwe icyaha ndetse bikomeza kugenda bigaragara ko yaba yaranaga gambaniwe tuvuye kuri Prince Kid reka twigarukire ku modoka nshya yahawe Miss wacu Inshuti Divine Muheto ubwo yari akimara gutorwa nk'uwegukanye ikamba rya Miss Rwanda uyu mukobwa twese twategereje ngo turebe uburyo ahabwa imodoka umuhango twari tumenyereye nk'abanyarwanda ibi byose rero twarabitegereje turaheba abantu baribaza bati ese ya modoka yagiye he abantu benshi bavuga bati ntago tubizi turategereza turaheba birarangira mu gitondo cyaho nibwo twabonye Miss Rwanda ivuga ko bahinduye umuvuno uburyo irushanwa ryateguye agomba guhabwa imodoka bwahinduye mu buryo bwo ku beautifying cyangwa kugira irushanwa ryiza ibi nibyo abantu benshi bakomeje gutegereza ngo barebe uburyo biza kugenda nibwo rero umuyobozi wa Hyundai Rwanda yagejeje ku banyarwanda ndetse na Miss Inshuti Divine Muheto ko bamuhaye ikaze mu batunze imodoka nshya Hyundai Venue ndetse bamuha ikaze amubwira ati uzaze kuyifata nubwo n'umwanya imodoka yawe iraguteganirijwe yabivuze muri aya magambo Congratulations Miss Rwanda umuryango wa Hyundai Rwanda nkagarariye turakwishimiye cyane iyi modoka ya Hyundai Venue 2022 uyu mwaka niyo twaguteganyije nk'igihembo turagutumira kugera aho dukorera igikondo ukayifata muri minsi iri imbere urakoze cyane
Ngira ngo mwamwiyumviye uwo ni umuyobozi wa Hyundai Rwanda ubwo yahaga ikaze Miss Nshuti Divine Muheto mu batunze imodoka ya Hyundai Venue. Imodoka yagombaga guhabwa rwose akimara kwegukana ikamba nyuma y'igihe kinini arihataniye n'abandi bakobwa benshi, ariko kuri finale hakaba hari agezeho 19 dore uko umwe mu bari bahatanye bagera kuri 20 bari bagiye muri bootcamp yari yamaze gusezera nk'uko twabibagejeje hano kuri Pilot Rwanda. Ndetse mu muhango wo kwambika ikamba Miss Nshuti Divine Muheto nabwo yahabonetse, nubwo ibyavuzwe by'uko yari agiye kujya hanze n'umuryango we atariko byageze nk'uko mwagiye mubikurikirana. Uyu mukobwa akaba asigaye n'ubundi kinira filime nk'uko yari asanzwe abikora hano mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru meza rero ku mugoroba wo kuri uyu munsi yaje kutangazwa ko uyu mukobwa wacu Miss Nshuti Divine Muheto yegukanye imodoka ye yagombaga guhabwa nyuma y'igihe kinini abanyarwanda tubeshywa byinshi ku bijyanye n'iyi modoka. Ariko byari byaje gutangazwa ko uyu mukobwa imodoka ye ngo haje kwamo ibibazo byo kuyizana, ariko ibi byose ni ibintu abantu tutakwemera kuko bari barateguye irushanwa umwaka wose. Ntitwiyumvishaga uburyo ki imodoka itagombaga kujya mu mujyi nk'uko byari bisanzwe muri rompoe abanyarwanda bose tukayimurikirwa ubundi ikazaboneka. Tugiye kwerekeza rero ku muhango wabaye wo kumushyikiriza imodoka ye nk'uko tubikesha igitangazamakuru Inyarwanda cyabitangaje. Cyatangiye kigira kiti nyuma y'amezi ane Miss Muheto yahawe imodoka yatsindiye. Igitangazamakuru cyagize ati n'ibyishimo bikomeye kuri Nshuti Divine Muheto wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2022 nyuma y'uko ashyikirijwe imodoka ye yatsindiye. Kuri wa kane tariki ya 14 Nyakanga 2022 nibwo uyu mukobwa w'imyaka 20 y'amavuko yashyikirijwe iyi modoka mu muhango wabereye mu ngoro y'amateka kamere izwi nk'inzu ya Richard Kant. Hari hashize amezi ane atarahabwa iyi modoka. Muri Gicurasi 2022 umuyobozi wa kampani ya Hyundai Rwanda Nizeyimana Olivier yabwiye inyarwanda.com ko batinze guha imodoka Miss Muheto kubera imirimo yo gusana icyambu cya Dar es Salaam muri Tanzania. Ijoro rya tariki ya 19 Werurwe 2022 ryasize urwibutso rudasaza mu mutima wa Miss Nshuti Divine Muheto wari uhagarariye uburengerazuba muri Miss Rwanda, kuko aribwo yahize bagenzi be yambikwa ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2022. Uyu mukobwa yahawe ibihembo bitandukanye birimo umushahara w'ibihumbi 800 wa buri kwezi, ni ukuvuga ko mu mwaka yagombaga guhabwa miliyoni 9,600,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Yahawe kandi ngo buruse yo kwiga muri kaminuza ya Kigali, University of Kigali. Umushinga we uterwa inkunga na Africa Improved Food, yemererwa lisansi umwaka wose izatangwa na Meres Petroleum na internet y'umwaka wose azahabwa na Copa Telecom. Hari kandi gutunganyirizwa umusatsi mu gihe cy'umwaka byagombaga gukorwa na Keza Salon cyangwa biri gukorwa na Keza Salon, gusigwa ibirungo by'ubwiza makeup ngo byagombaga gukorwa na Serene Doru. Yemerewe kandi kuba mu mpera z'icyumweru n'umuryango we batemberera muri Garden Trip La Paris Inyamata mu gihe cy'umwaka wose. Yahawe kandi ofisi y'ubuntu yo gukoreramo kwa Makuza Peace Plaza muri Kigali mu gihe cy'umwaka umwe. Rero akaba ngo yaragombaga kwambikwa na Air Decoration no gukorerwa ubugenzuzi bw'amenyo ye mu gihe cy'umwaka umwe abifashijwemo na Diamond Smile Dental Clinic. Ibihembo nyamukuru muri ibi byose ni imodoka nshya yagombaga gutangwa ikaba yaratanzwe n'uruganda rwa Hyundai ishami ryo mu Rwanda y'ubwoko bwa Hyundai Venue ya Hyundai Creta 2021 ifite agaciro hagati ya miliyoni 18,200,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Nk'uko mwakomeje kugenda muyibona mu mafoto ndetse n'amavideo, iyo ni imodoka Miss Rwanda yari yemerewe. Ariko ikintu abantu benshi bakomeje kwibazaho ni ibihembo bya Miss Rwanda
bitarahabwa abandi bamisi ndetse na Muheto nyirizina kuko bigiye n'imishahara ndetse n'ibindi byose ngo nagara bihabwa nkuko amakuru dukesha bamwe mu bantu twizeye angiraho ambwira ko batarabihabwa. Ibi ni ibintu abantu benshi bakomeje kwibaza bavuga bati ese ibintu bizarangira bite, ibintu bizakemuka bite, aba bakobwa ko babikoreye kandi abanyarwanda bose twabibonaga n'indu zabavugira ngo babashe kubona ibihembo bagombaga guhabwa. Abakobwa barimo ibisonga ndetse n'abandi begukanye abakamba atandukanye arimo Miss Heritage, Miss Photogenic ndetse n'andi makamba menshi atandukanye agenda atangwa n'ubundi muri Miss Rwanda nk'uko twagiye tubikurikirana hano live kuri Pilot Rwanda. Ngira ngo murabizi ko nabageje live y'umuhango uko wagenze ubwo Miss Chute Divide Muheto ibisonga bye Mauritia ndetse n'abandi batandukanye bagiye bahabwa ibihembo ndetse bakabyemererwa. Ngira ngo murabizi ko bifotoreje ku masheke gusa ibi bintu nubwo bije Prince Kida funzwe byakomeje kugenda binavugwa n'ubundi muri Miss Rwanda nk'uko nakomeje kugenda mbibagezaho. Muri Miss Rwanda hagiye habamo ibintu byinshi bitandukanye twagiye dushyira hanze ndetse bimwe na bimwe tukaba tubifite n'ubundi tukazagenda tugenda tubibabwira gake gake kuko ibintu byo muri Miss Rwanda byaragatogo ariko biza kuba gatogo noneho byanyabyo ubwo uwayoboraga Rwanda Inspiration Backup yatabwaga muri yombi ndetse yamara gufungwa akurikiranywe ibyaha n'ubundi atarahamwa n'urukiko birimo gusambanya abakobwa bagiye bitabira irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye ndetse no kubahoza ku nkeke nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa mu rukiko. Ariko igihari nuko nubundi hari harimo ibibazo ariko byabaye gatogo ubu ngubu kuko ubu abantu baribaza aho ibintu bizaherera. Irushanwa ryamaze kwakwa Rwanda Inspiration Backup rifitanye amasezerano n'abafatanyabikorwa batandukanye ba Miss Rwanda. Ibi byose rero ni ibintu tuzakomeza cyane tugaruka kwa Pilot Rwanda ni myidagaduro aho ngenda mbagezaho byinshi mu bigenda bivugwa hano mu Rwanda by'umwihariko mu bijyanye na ibyamamare ariko Miss Rwanda yo iba icyitondero kuko nimwe muri fete zikomeye cyane ziba hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bijyanye na showbiz. Komeza wari nanjye rero ni Pilot Rwanda aho ngenda bagezaho byinshi mu makuru uyu munsi narinje kugezaho none wa makuru y'uburyo Miss wacu Jode Divine Muheto yahawe imodoka. Ni ibyo byakomeje kugenda bivugwa ariko Pilot Rwanda aragira ngo mbikugezeho nk'uko abantu benshi bari bambwiye ati Pilot Rwanda gira icyo bivugaho nyuma y'igihe kinini kigera ku meza ane Miss Rwanda atarahabwa imodoka ye. Pilot Rwanda imyidagaduro ku Banyarwanda ndabakunda cyane.